Nayikunze Kia Sorento, uzana iyo modoka aha ku kazi ndayikuzanira, kubera yuko akazi tugatunganya ku muvuduko wa 98%. Nitwe dutunganya imiso twatumyemo ku muvuduko wa 98%, tukuzanira imodoka, kuko uratinda uratakara. Nabwo ngo no gukatura turakatura, no kopa turakopa. Iyi modoka ntuzagereranye na za zindi zitarambara plaque. Iyi modoka yambaye plaque. Ni kwa kundi ukena ufite itungo rikakugoboka, ni kwa kundi ugira ikibazo ukavuga ati: "Reka ntange iyi modoka nyitange, ibibazo byanjye ndebe ko byakemuka." Yego, ukavuga ati: "Nyitange wenda ngura ak'amafaranga miliyoni 8 ko kugendamo." Ye, ibyiza birahenda, yego, ariko nta kundi twabigenza, nta kundi twabigenza. Niba ufite imodoka ugurisha, ukaba ushaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane, mpamagara urebe ibyo nkukorera. Mpamagara, ubundi imodoka yawe tuyitereka ku isoko, tuyamamaza ku muvuduko munini cyane, imodoka yawe ihita igurwa. Kia Sorento, Kia Sorento, Kia Sorento. Nakuzana imodoka bita Kia Sorento 2010 automatique, imodoka ikiri nshyashya, imaze ukwezi kumwe isohotse. Izi ni za modoka z'abajejeta faranga. Reba imodoka, reba imodoka, dore utumodoka. Uyu munsi nakuzana imodoka bita Kia Sorento 2010 automatique, imodoka imaze ukwezi kumwe isohotse, iracyari nshyashya, ifite ubuzima n'ubuziranenge. Ntuze ko wacikwa, ntuze ko wamvuna, ntuze ko wamvuna, ntuze ko wamvangavanga. Niba ushaka imodoka y'ijipi, imodoka y'imisozi, imodoka igezweho, bayita Kia Sorento automatique. Iyi modoka igezweho ni nziza, iyi modoka ndayigutuye. Muvandimwe wanjye, nshuti magara, ukurikire iyi publicité uyirangize. Ikindi, niba utarakora subscribe, ukore subscribe aka kanya, ukoreshe ya ukore like, ukore comment, kugira ngo imodoka nzajya nteka ku isoko zose uzajya uzibona ku gihe. Nk'ibisanzwe, kuri mikoro ni Burashare Nigena Emmanuel, uwo ni wenge we bakwita n'ukurikiye Burashare TV. Aka kanya ukaba ugiye kubona imodoka bita Kia Sorento 2010. Uraza kumva byinshi, uraza kubona byinshi amatwi yawe atigeze yumva, ubone byinshi amaso yawe atigeze abona. Iyi modoka ni nshyashya, ifite icyo bita contrôle na assurance umwaka wose. Iyi modoka ni ukuyigura uhita wigendera, kuyigura ni nko gutoragura. Reba imodoka, ndakwereka imbere hayo, ndaza kwereka muri moteri, ndaza kwereka buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo ube wagura imodoka utuje utekanye. Nakubwira ngo imodoka imaze ukwezi kumwe isohotse, irashaka amafaranga make cyane. Ikindi, no gukatura turakatura, no gukopa turaza kuba twagukopa. Reba, mumeze mutaba Burashari? Reba, ndaza kwereka inyuma hayo, ariko duhita tunatangira nta byo gutinda. Urabona ko inzugi zayo ukuntu zimeze, do reba. Urabona ukuntu inzugi zayo zimeze, do ziracyari nshyashya, zimeze neza. Urayibona, do uri kwibona. Sasa rero iyi modoka urabona ko ifite ikizu cyiza, urimo uragenda uyibona, do urabona aha hose ni heza, do aha hose. Ikijyanye n'amapine, reba pine, reba, urayibona, reba, urayibona, reba ukuntu imeze. Ni ukuvuga ngo urabona iyi Kia, niba ukunda imodoka zaka cyangwa imodoka z'amajipe, iyi modoka ntize kuba yagucika, ntize kuba yagucika. Uyirebe, uyitegereze. Nabwo ngo iyi modoka iracyari nshyashya kandi ku mafaranga make cyane. Niba waratumije imodoka ukagura igiciro cyayo, cyangwa ukaba waragiye no muri Magerwa cyangwa Dubai Port ukamenya igiciro cy'imodoka, uraza gusanga iyi modoka ihendutse kurenza izindi modoka wabonye zitarambara plaque. Ikindi, iyi modoka ni nziza pe, ndayigutuye. Navuga ngo turaza kujya muri moteri, turaza kujya muri salon yayo. Reka dukomeze ngende nkwereka salon yayo, uyitegereze, urebe ukuntu imeze, urebe ukuntu imeze, hanyuma dukomeze tugendana. Urabona namaze kukwinjira muri salon yayo. Reba, reba imodoka, reba, reba akantu k'aka open kagenda do, ugenda usuringa gutya gake do. Ikindi do, urayibona do, amatara abiri neza, ifite kamera y'imbere n'iy'inyuma. Ni ukuvuga ngo ugiye kugonga ihita ibikwereka yuko wari ugiye kugonga do, igahita ibikwereka. Urabibona neza ukuntu bimeze do. Icyitwa umuziki, buri kimwe cyose gishoboka cyose kirimo kuri iyi modoka. Ahangaha naho ushobora kuba washyiramo utuntu, udukoresho do, ukaba washyiramo utuntu tw'udukaramu utu twose, ukaba wafata icupa ry'amazi naryo ukarishyiramo. Urabona ko rishiriramo, ugafungamo gutya. Ibi rero ni ibintu byiza. Iyi ni imodoka nziza cyane. Ikindi, niba ushaka imodoka izakugirira akamaro, nta handi hantu uzayigurira usibye kuri Burashari TV. Urabona ko iki ni nshyashya, hano hose haracyari hashyashya. Urabona neza, reba itapi yayo, urabona ukuntu imeze do, buri kimwe cyose do, ibintu byose bimeze neza cyane. Urabibona ko ni imodoka nziza, imodoka izakugirira akamaro. Niba ushaka iyi modoka rero, uretse gato ndaje kubwira igiciro cyayo, uratungurwa. Ndakubwira igiciro cyayo, uratungurwa. Uraza kumva yuko ntako ntagize, nakoze icyo nagombaga gukora nkuzana kuri Burashari TV. Ariko rero kandi ni wowe wakoze iby'agaciro, wowe waje kuri Burashari TV, wowe wakoze subscribe do. N'inyuma harimo akandi k'akarahure do, reba nakurakura, urabona do, ukakaza gutya do, urabibona neza do. Izi modoka zigezweho do, urabibona, ukagenda wifatiye ahangaha gutya. Ngira ngo urimo urayibona iyi modoka. Rero ngashaka amafaranga ngaye. Niba ushaka iyi modoka ukaba ufite amafaranga miliyoni 15 z'amanyarwanda zuzuye, 15 z'amanyarwanda, ni Kia Sorento 2010 automatique, miliyoni 15. No gukatura turakatura, no gukopa turagukopa. Ushaka imodoka yangahe? Ushaka Kia Sorento yangahe? Zitandukanye ubwiza, ziba zitandukanyije ubwiza, zitandukanyije n'imyaka. Icyo nzi cyo nuko mba ngomba kuguhera imodoka ku kiranguzo. Reba, ariko ngo urabona ngo icyakubwira ngo Burashari TV ngo turagukunda, ngo ariko ngo nanjye mfite gahunda yo kuzagura imodoka. Uzayigura ryari? Uko bucya nuko bugenda bwira, imodoka zigenda zihenda. Uko bucya nuko bugenda bwira, imodoka zigenda zihenda. Rero ikintu ugomba kuba wakora ni ukora subscribe cyangwa ugahita ubikuza amafaranga ku buryo bwihuse cyane. Dukora mu mujyi wa Kigali, ukaba tukaguhereza imodoka ku buryo bwihuse cyane. Dukorera mu mujyi wa Kigali, ahantu uherereye hose. Niba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda, ukaba uri mu burengerazuba, ukaba uri mu majyepfo, mu majyaruguru, wivuga ngo ntuye kure cyane. Wowe ngwino mu mujyi wa Kigali, utange komande, umpamagare kuri 0788497423, umbwire ngo nshaka imodoka yo kugura, umbwire ngo mfite amafaranga miliyoni 3, umbwire ngo mfite amafaranga miliyoni 4, umbwire ati mfasha, ni ubwa mbere ngiye gutunga imodoka, ndashaka kugira ngo amafaranga yanjye atazahomba, ndashaka kubyaza amafaranga yanjye umusaruro. Ariko nutagura imodoka kuri Burashari TV ukagenda ugahomba, ntuzampamagare umbwira ngo Burashari TV, ngo urabona icyakubwira ngo nanjye ngo ndi umu Burashari, ngo maze ngo umwaka nkurikira Burashari TV, ngo ndashaka kugira ngo ngurishirize iyi modoka, ngo bampaye imodoka ya fake. Baguhaye imodoka ya fake, bayiguhaye gute kandi uzi Burashari TV, warakurikiye Burashari TV? Wijya kumera nka ba bandi bampamagara bavuga ngo twaribeshye tugurira ahandi, ngo turashaka kugira ngo utugurishije iyi modoka. Najya kureba imodoka byibuze njya kurisha, nkavuga ati uyu ni umuvandimwe, uyu ni inshuti magara, yakoze subscribe, akora share, ni umuburashari, reka mugurishije iyi modoka, n'ubundi nta kundi byagenda. Najya kureba nkasanga imodoka bamuhaye, imodoka ya miliyoni 8 ikwiriye amafaranga nka miliyoni 5. Ibaze kugira ngo guhereza imodoka miliyoni 8 yakagombye kugurwa miliyoni 5. Urumva ari agahinda karenze ako ngako? Ko dutangiye imodoka ku kiranguzo, kandi nkaba nkufasha umuvandimwe, ni iki gituma utaza kugura imodoka kuri Burashari TV? Ni igiki gituma utaza kugura imodoka kuri Burashari TV? Burashari TV si iyanjye, ni iyanyu. Ahaha, reka tukomeze tugendane. Icyo nzi cyo kugura, mbanze mu nkubwize ukuri, ugomba kuza ukagura imodoka kuri Burashari TV, kuko aha niho hantu ho kwizerwa ugomba kugura imodoka ukaryama ugasinzira, umutima wawe ugatuza ugatekana. Yego, kuri Burashari TV niko bimeze. Abo nahaye imodoka murabizi. Mwazifashe neza? Imodoka mwazifashe neza cyangwa mwazifashe neza? Aho nahaye imodoka. N'abandi mutaragura imodoka, mumpamagare kuri 0788497423, unyandikire kuri WhatsApp. Izo nimero ziri kuri WhatsApp, uzimpamagareho, ubwira ati: "Muvandimwe wanjye, nshuti magara, ndashaka kugura imodoka, ndakwinginze mfasha nk'uko wafashije kanaka." Erega nta karere na kamwe tutaroherezamo imodoka mu Rwanda. Mfasha nk'uko wafashije Rudoviko, mfasha nk'uko wafashije Mutsinzi, urumva na Karemera nahaye imodoka. Abo bose ni abaturanyi bawe nahaye imodoka. Nawe umbwira ati: "Mfasha nguhereze imodoka nziza ku mafaranga make." Ikizakubwira ko waguze imodoka rero nziza cyane ni uko uzagura imodoka, wakenera kuyigurisha ukayigurisha amafaranga aruta ayo wayiguze. Tugendana, iryo ni ryo banga tugendana. Reba ipine, ariko ngomba kubanza nkareba nikoze hasi. Ndaje ndebe ko nta mugesi ifite yaba yarazanye, ariko urabona ko inzugi zimeze neza. To, urabona ko inzugi zimeze neza, si fresh? Urabibona ko ibintu biri ku murongo. Ushobora kuba namanuka nkakurebera hasi ukuntu hameze. Iyo nacuruza imodoka nyinshi, namamaje imodoka nyinshi, ariko iyo nta kataraboneka. Iyo ni rurangiza, iracyari nshyashya. Hasi ukuntu hameze urabibona, hasi hameze neza cyane, haracyari hashyashya. Urabibona ukuntu hameze, ni hashyashya, imeze neza cyane. Nshobora no kuba nareba hejuru, mbereka no hejuru ukuntu hameze. Urabona ko hejuru naho, bereka cameraman hano, cameraman, bereke, bereke, bereke. Urabona ukuntu hameze, ni akabati do, urabibona. Yeee, izi ni za modoka nziza bayita Kia Sorento. Iyi modoka igezweho cyane, utazayegeranya n'izo bita Santa Fe. Iyi modoka igurwa n'umugabo wowe waba uri ufite ubufaranga ngo miliyoni 10. Kankubwire, niba ufite amafaranga miliyoni 10, reba 10, ntuzatekereze kugura Kia Sorento. Niba ufite amafaranga miliyoni 9, ntuzatekereze kugura Kia Sorento. Miliyoni 10, 12, ntuzatekereze kugura Kia Sorento. Oya, ya 2010 ntuzayitekereze. Nunayibona miliyoni 12 Kia Sorento, uzamenye ko iyo modoka yaboze. Iba yaraboze, ariko wazamuraho gake hejuru ya miliyoni 12. Buriya kuzamuraho twakora akazi, buriya twakora akazi. Ubwo rero ngira ngo imodoka wayibonye. Tugiye kujya muri moteri, hanyuma tuguruke tugendane. Tugiye kujya muri moteri, hanyuma urebe ubwiza bwayo, urebe ukuntu bimeze. Nk'uko ubibona, twamaze kugera muri moteri. Urayibona irizamura, ni nka za zindi zose zigenda zizamura. Urabona ukuntu imeze, reba, reba, urabibona ukuntu imeze. Reba ahangaha hose ukuntu hameze, urayibona, ntiyaguye, ntiyahirimye. Reba icyo miliyoni 15 zawe zijya gukorera, miliyoni 15 z'amanyarwanda. Umpamagare kuri 0788497423. Ikindi, niba utabasha kugera aho iyi modoka iri, nta kibazo, watanga komande tukayikuzanira ahantu uherereye muri uyu mujyi wa Kigali. Niba wakunze iyi modoka, ukaba uri mu kazi, ukaba ushaka kugira ngo yanyibutsaga ngo ifite imyanya irindwi. Yego, ifite imyanya irindwi. Ukaba uri wibere nk'ahantu muri ofisi, ukavuga ati: "Njye nta mwanya nkunda kubona burashare, iyo modoka nayibonye, nayikunze, Kia Sorento, uzana iyo modoka aha ku kazi." Ndayikuzanira, kubera yuko akazi tugatunganya ku muvuduko wa 98%. Nitwe dutunganya imisozi twatumyemo ku muvuduko wa 98%, tukuzanira imodoka, kuko uratinda uratakara. Nabwo ngo no gukatura turakatura, no kopa turakopa. Iyi modoka ntuzagereranye na za zindi zitarambara plaque. Iyi modoka yambaye plaque. Ni kwa kundi ukena ufite itungo rikakugoboka, ni kwa kundi ugira ikibazo ukavuga ati: "Reka ntange iyi modoka, nyitange ibibazo byanjye ndebe ko byakemuka." Yego, ukavuga ati: "Nyitange wenda ngure ak'amafaranga miliyoni 8 ko kugendamo." Ye, ibyiza birahenda, yego, ariko nta kundi twabigenza, nta kundi twabigenza. Niba ufite imodoka ugurisha, ukaba ushaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane, mpamagara urebe ibyo nkukorera. Mpamagara, ubundi imodoka yawe tuyitereka ku isoko, tuyamamaza ku muvuduko munini cyane, imodoka yawe ihita igurwa. Ngira ngo wayibonye. Ikindi, iyi modoka ifite imyanya irindwi, irindwi, ifite imyanya irindwi. Urabona itara ryayo, urakabona neza, ubona ko nta hantu hamwe. Reka nkubwire, hari igihe ndeba nk'imodoka nkabona, nkareba ikintu nayivugaho nkakibura neza, ibyo nayivugaho byose nkabibura. Ngira ngo urimo uragenda ugira gute, uyibona. Tugiye kujya muri boot. Muri boot tugiye kujya, muri boot ubanza urebe muri boot ukuntu hameze. Ni heza cyane. Urahabona, urayibona ukuntu imeze do, urayibona. Ni ukuvuga ngo iyo turi hano muri boot, ni ukuvuga ngo iyo hariho kano kantu aka aha, noneho dushobora guhita twagira gute? Wapakiramo ahangaha imifuka, wenda ugiye nko mu ntara ugashyiramo imifuka y'amakara, cyangwa ugashyiramo ibitoki, ugashyiramo imyumbati, wenda wagiye nko mu ntara, uba ubona ko ahangaha habaye iki? Habaye muri boot. Ariko iyo ufite abantu ugiye gutwara, wenda nko mu bukwe igiye gutwara nk'abantu barindwi, iyi yari boot ihindukamo intebe. Bikora bite? Bigenda bite? Kuri Burashari TV kurikira neza, mbanze nkwereke ukuntu bihita bigenda. Urakurikira neza, urabona ko aka uraza ugakurura kano kantu aka, ukurura kano kantu hagahita hahinduka intebe. Wibuke yuko imbere hari intebe ziri, hari imyanya itanu, igahita iba imyanya irindwi. Ukura umwe, umwanya wa gatandatu nguwo, umwanya wa gatandatu w'intebe ya gatandatu, aho kwicara hakaba habonetse. Urayibona neza, urayibona. Ubu ngubu twamaze no kwicara, ubu tukagenda tuganira, tukavuga twagiye. Ababurashari mumeze mute? Mumeze mute? Mumeze mute? Ndagushimira, twabonye kuri Burashari TV turi gutereka imodoka ku isoko, Kia Sorento 2010 ku mafaranga miliyoni 15 z'amanyarwanda. Nuko turakatura, nuko turakopa. Wowe twabanye uri inshuti magara, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, ushaka muzabane neza. Nawe niba ukigera kuri Burasha TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya nteka ku isoko zose uzajye uzibona ku gihe. Ibisanzwe kuri mikoro ni Burashar Nigena Emmanuel. Tuzasubira utaha turi gutereka izindi modoka ku isoko. See you, bye bye. Aho ukura Imana izajye igukubira. Bye bye, bye bye.